kuko nyine umubiri ntabwo bawuzi, nanjye nari umusore mwiza, gusa nanjye uko nabaye bose barabibona. Icyo nabwira abantu ni ukwitonda, abayobozi ngegera hano bagera hano bavuga ko mbanukira, ntabwo bahaza. abayobozi kugira ngo bavuga ko banukira, ntabwo bahaza kuko ngo ndanuka. Barambwira ati ibyo ntabwo bitureba, ati wegera ntabwo uri mutanayashaka nayo utubwira, ubwo ngubwo nta kibazo, ibyo twakoze nibwira amafaranga ni ibicumi twaguha, ahubwo ntuzanagaruke hano kutugaruka mu maso. ni uwuhe muyobozi wabikubwiraga ibyo ngibyo ngo ntuzamugaruke mu maso? uwo ni sosiyali wabimbwiye. w'akarere se cyangwa w'umurenge? Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Shatse kugukurikira buri munsi mwami Yesu, mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro. Umunyarwanda yarihoreye maze aravuga ngo utazi umwanzi asiga umubiri. Uyu mugani akenshi bakunze kuwuca iyo bashaka kugaragaza ko umubiri ushobora kuba uyu munsi umeze neza, ejo ukakubana. Isomo n'ihurizo rikomeye cyane bitewe n'uko guhinduka kwawo ari nk'igicu. Iyi nsigamigani tuyivuze dushaka kujyanisha n'inkuru twakoze mu minsi yashize mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Gishari. Ahangaha niho hatuye umuryango wa Habimana Pierre na Mukamutsinzi Alphonsine. Hari ku itariki ya 5 Gicurasi mu 1998 nibwo bavugije impundu maze bishimira kwakira umwana wabo w'imfura w'umuhungu, maze ise yemera no kumwita izina rye, amwita Habimana Emmanuel. Uyu mwana ngo yabyirutse ari umuhanga mu buryo butangaje, ariko bikomeza kumubera imbogamizi kubera ubukene umuryango wari ufite. Yakomeje kwiga amashuri abanza, aho mu mwaka wa 2019 aribwo yasoje, aza no kugira amahirwe yo gutsinda kujya mu mashuri yisumbuye nk'uko bisanzwe bigenda iyo umuntu arangije amashuri abanza, maze abona amanota ariko abura ubushobozi bwo kujya kwiga. Icyo gihe nibwo yatangiye urugendo rwagutse rwo gushakishiriza umuryango ndetse n'umuvandimwe we umwe umukurikira kugira ngo abashe kubona amahirwe yo kwiga. Ariko urwo rugendo yaratangiye ntirwamuhiriye, dore ko aribwo yatangiye gufatwa n'uburwayi busa n'amayobera. Mu minsi yashize ubwo twasuraga uyu muryango, byari ibintu bibabaje ndetse binakomeye cyane kubireba, dore ko yari amarira n'agahinda kureba uyu mwana uko yari ameze ababara, ndetse n'ibibazo bitandukanye bishamikiyeho byari bifatiye kuri uyu muryango, ibibazo urimo ndetse no gutereranwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana ndetse n'umurenge wa Gishari nk'uko bo babisobanura. Ubwo twakoraga iyi nkuru abantu bose bababajwe ndetse batinya no kureba iyi nkuru, dore ko kwireba ari ibintu biba bisa nkaho bitoroshye bitewe n'ikibyimba uyu mwana yarwaye kikaza kumukuramo ijisho, kigafata izuru kikarikuraho ndetse kikaba cyatangiye no kwataka irindi jisho, aho nta gikozwe kihuta uyu mwana ashobora kubura uko azajya areba amaso yose yamaze kuvamo. Nk'uko tubikora twashatse gushishoza ndetse no guperereza kugira ngo tumenye ibyo ubuyobozi bwari bwemeye ko bugiye gukurikirana ikibazo cy'uyu mwana icyo bwakoze. Twakoze uru rugendo ni nyuma y'uko minsi yashize umunyamakuru w'Impanuro TV yaje kwakira inkuru y'akababaro. Uyu mwana avuga ko akomeje kurembera mu rugo no gupfira mu rugo, ndetse dore ko n'abaturanyi baho batangiye kwinuba bitewe n'umwuka uturuka kuri kino gisebe uyu mwana afite, ndetse n'amasazi aba azenguruka aho hose, bigatuma bizana umwuka mubi, bituma abaturanyi bose baba binuba bavuga ko abanukira. Yemwe si bo bonyine gusa, kuko ngo n'abayobozi yagiye yegera b'umurenge wa Gishari ndetse n'abakarere ka Rwamagana bose bagiye bamusubiza inyuma bamubwira ko abanukira. Uyu munsi rero twahisemo kujya kuganira nawe kugira ngo tumenye ko bimeze, maze twiyemeza kuganira nabo kugira ngo batuvire mu zindi muzingo uko byose bihagaze. Tuganira maze muri kino kiganiro ndi Arepanse yo kwizera mugiye kubana. Iyi ni Impanuro TV, mwibuke mukore subscribe kandi mukomeze kubana natwe. Nkabona uko ngukorera, uzazuca uwo mugozi,
n'ubundi rero reka tuganire n'uyu mumama ngire ngo ubushize twaraganiriye nk'uko nabibabwiraga ahanini cyane byagiye biza bigaruka ku bijyanye n'ubuzima bw'uyu muhungu we. Mama reka tugusuhuze. Muraho neza. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Ni meza kuko utabeshye? Ni iby'Abanyarwanda, amakuru yanjye ubundi ntabwo ajya aba meza igihe cyose muramfite agahinda. Uyu munsi rero twongeye kugaruka aha ngaha nyuma y'uko twavuye mu minsi yashize ariko tugira amatsiko yo kumenya se byagenze gute, kuko hari uburyo ki runaka inzego zitandukanye bireba zari zagiye zibimenya. Turavuga ati bigeze gute nyuma y'uko mu minsi yashize nakiriye telefone mbwira ko umuntu akomeje kumera nabi, nta kintu kigize gikorwa na n'uyu munsi ubona akomeze gutya. Amakuru yameze ati umuvandimwe? Amakuru ye ukuntu ameze nta kuntu ameze. Ubwo mukimara kuza kumusura twafashe inzira tujya ku karere kujya gutabaza ngo baduhe ubufasha. Tugeze ku karere baratubaza ngo mu murenge barabizi, turavuga tuti barabizi. Ubwo akarere karatubwira ngo nimusubire mu murenge, umurenge ugenda ubafashe. Ngeze ku murenge, umurenge mpageze bambwira nabi cyane ngo barama amafaranga ngo y'itiki. Mbabwira n'ukuntu ngenda kuri moto nkagenda ku mafaranga, barambwira ngo ntago bandengeza amafaranga 15,000 y'itiki. Ubwo bamaze kuyampa twarare tujya i Kanombe, niyo tike bari baduhaye nyine. Baduhaye amafaranga 15 ko ntago bayarenza. Kandi mu nzira tugenda kuri moto imodoka yanga kudutwara kubera ngo dufite umwuka mubi. N'uyu munsi batanga kwashyira mu modoka? Ubwo ejo bundi asubiyeyo agiye kwicisha muri sikarineri ngo bamurebe ikibazo kiri mu nda bw'imodoka, yarizinduye agenda mu modoka. Tugeze i Kanombe ubwo bamucishije mu cyuma, bari ikibazo afite mu mutwe, baramubwira ngo natahe ngo azagaruke. Birangije umuganga aravuga ati uyu mwana uri aha ngaha ikibazo cye ntago igisubizo cye ari cyo gutinda, kirihutirwa. Ubwo bo yabazaga baramubwira bati azagaruke ejo kuwa gatatu. Ubwo ari kuwa mbere aragaruka, ari iyo tiki 15,000 kujyana no kugaruka. Nta mafaranga yandi babahaye kufifashisha? Nta yandi, nayo yonyine. Ubwo birangije araza kuwa mbere nyine, buracya kuwa kabiri, kuwa gatatu asubirayo. Yewe wenyine? Ubwo yagiye wenyine kuko itiki yabaye nkeya ngenda asigara. Ubwo aragenda noneho ngo bamucisha mu cyuma bareba ikibazo kiri mu nda. Ubwo baramubwira ngo ngaho taha uzagaruke nyuma y'ibyumweru 3. Nyuma y'ibyumweru 3 ubwo ni umunsi w'ejo nibwo azabahamagara abaze ku bisubizo byabonetse. Ubu ejo azabahamagara kuwa 4 ibyumweru 3 bizaba bishize, bamubwire ko ibisubizo byabonetse. None se yenda ngende kwibaza kubera icyenda bo batashatse gufata uyu mwanya ngo bakorere ubutabazi uyu munyarwanda, bavuga ko bizakorwa nande kandi mu mwatuye ko mu cyiciro cy'abantu batishoboye. Ubwo nyine turagenda aho nyine mu murenge twabibabwira akavuga ngo ntituzanagaruke ngo nayo baturengeza ngo nta yandi. Kwa muganga rero yavuye ubumva hano hantu abari, urebye hano hantu aryamye urwaye bwe ndabona kiri kurushaho kugenda kizamuka, isa n'isa gishobora no gushwanyuka kigaturika, umuntu akaba yabura ubuzima. Bimeze bite bundi imibereho uyu munsi ni iyi? Imibereho y'uyu munsi y'uyu mwana rero nta mibereho afite cyane kuko nta bushobozi mfite no kubona icyo kurya birangora. Uno munsi wa none nanjye nicaye ntegereje ko yapfa, ko nta kundi kuntu nabigenza. Akarere karampakaniye n'umurenge uramakanira, nta kundi kuntu nabigenza. Rero nanjye ni ukwicara mureba mu maso gusa, nta kindi nakora. Ubu se mu buzima afite tuvuge hano hantu aryamye, turabaryamye hasi sibyo? Ahantu urumva nta bundi burwayi bimutera, izindi mvune zo kuryama hasi bimeze gutya? Nyine bigomba kumutera imvune kuko nta kuntu nabona nabigenza. Reba nyine aryamye hasi ku musambi, imbavu zarahiye kubera n'ubu burira aryamyeho nyine hasi aha. Ubwo nyine abarimo gutaka ati ndababara imbavu, ndababara mu mugongo, ati niba ari no kora nta hantu ndyama, ati simbizi. Ubwo kare bwo yahoze ambwira ati no kwicara ndumva ntakibishoboye, ndicara nkumva ganga kagiye gutakara hasi, atezajya mpora ndyamye, atari ko umubiri uratonekara kubera itaka ndyamyemo. Hano ku ruhande haragaragara nk'ahantu hasa nk'atarukiye amaraso, biriya byo ni ibiki? Nyine biriya biri ku ruhande ahantu hatarukiye amaraso ni ukwifata nyine akakora mu gisebe, ubwo agashiburira nyine ku nzu. Hakagira amaraso agera kuri ruriya rwego? Uzinze umuyibamo gute ubu n'umuntu umeze gutya ugasanga niba yenda nk'uyu mwuka ubura ahangahe inzu mubasha kwibamo? Mbese uyu mwuka uri muri iyi nzu
twarawumenyereye kuko nta wakwinubira icyo abyaye. Ubwo nyine nuko nyine nta wanamuvuga ngo urahumura nabi, wasanga yuko twaba tumuteye agahinda. Turemera nyine nari ukurya turarya turiramwo, ntabwo tujya kurira hanze turiramo. hano ubanamo nawe na muzehe? Mbanamo na muzehe na karumuna ke, ariko kari mwabwiraga ngo kwirukane bari abana. Hano se mu buzima yene butugiye kugaruka no ku mibereho yanyu ku murenge, impamvu batamwitaho babwiye ko nuko nta bushobozi bafite. Ese ko badakwikura ubuvugizi ngo bijye kuzindi nzego byo hejuru bifite ubushobozi, cyangwa babwire ngo munyura hangana ibyo bazabafasha, bababwira ko ari bande bazabasha kubibakorera? Gusa ku murenge nagiyeyo, ndetse we baranamwiyamye ngo azohereze ngo umuntu umuzirayo. Ubwo ndagenda ngezeyo barambwira ngo umuntu uri mu cyiciro cya mbere ntago twakurengereza amafaranga 1000, babanje kumbwira 10,000, ndetse nsa nk'ushaka no kubabwira nabi ngo twagiye ku karere ngo tubarenze, ngo mbese baransuzugura cyane. Ndangije ndanababwiye nti nimugumya no kunsuzugura n'ubundi nzanasubirayo, ngo kubera ngo turi mu cyiciro cya mbere ngo amafaranga 1000 ngo nitike bagomba kuduha. Ese uwo mwana azijyana wenyine? Ngo ubwo nyine ngo uwo bazajyana ngo ubwo azishakishirize ngo yazamutwara. Ubwo se bivase ko yava he? Ubundi imibereho yanyu ubushanzwe ishingiye kuki, cyangwa haba ku mibereho, haba ku mutungo kamere mufite hano uvuga ati niho dushingiye bahanga? Nta kintu mu rugo ahangaha dushingiyeho. Ngewe mama w'uyu mwana ndabyuka nkajya gushaka aho nshishuro. Ubu noneho muri uku kwezi kwa 4 nibiraka bimaze no gushira, sinkibona n'ikimutunga. N'utugori naratoragurije natwo twashize, igikoma ntacyo afite. Mbese imibereho yacu nta kuntu tumeze cyane, tumeze nabi. Ubuse tuvuge nko muri kugara cyangwa muri kumwe gutya, urumva sinzi uyu munsi nabwo abashe kubona icyo kurya, ngo abashije kugira gute. Ubundi we hari imiti uyu munsi ndakwamwaga ngo wifashishe ingi cyangwa bimeze gutya? Nta miti bigeze bamuha, usibye aya mazi uri mu kubona hano mu ducupa bamuhaye bari mu kumucisha mu cyuma. Ubwo bimaze kumushobera dufata akatwogesha muri icyo gisebe. Ubwo ubundi imisonga y'imukubise aragenda akajya Gishari kuri centre de santé, akagenda bakamuha utunini tw'imisonga, tukaza tukamugabanyiriza ububabare. Ubwo akamara nk'iminsi 3, ubwo akongera agasubirayo. Agenda ninjoro kubera ko ntiyagenda kuzuba, agenda nka saa 12 zigeze akajya kuri centre de santé akajya gusaba ibinini by'imisonga. Umusagenda n'amaguru akagerayo? Agenda n'amaguru akagerayo, ntago ari kure. Ese we impungenge mufite wowe nizeye tugaruka ku mpungenge ufite kuba ufite umurwayi umeze gutya mu nzu, uryamye ahangaha utazi ngo ejo cyangwa ejo bundi icyizere cyo kuba yabona ubushobozi bwo kwivuza kizaturuka ahangaha, kukumva n'ubwo ubuyobozi bw'umurenge wa Gishari nabwo yemwe n'akarere ka Rwamagana nabo nakwita ko batakubereye inyangamugayo ku bijyanye no kurikirana ikibazo cyawe. Urumva bizagenda gute aho ngaho? Ukuntu byagenda keretse mbonye nk'abantu babagira neza batera nkunga, bakaba bantera inkunga, umwana wanjye akaba yavurwa. Naho ngaho Kanombe niba tugera bakamusuzugura yo kwenda nta mafaranga bafite, hagize nk'abagira neza bantera inkunga umwana wanjye akavurwa, Imana yazabampera umugisha. Ese kwa muganga ntabwo bigize babwira ati yenda aya mafaranga cyangwa se ingano yobone ubushobozi buramutse bubonetse mu Rwanda twashobora kumuvura cyangwa byagenda gute? Ese kuki utigize bava ngo bamujyane ibutaro kwenda bavuze ko ari uburwayi bwa kanseri, yaba aratekera ikibazo mu bitaro bikurikirana abarwayi ba kanseri? Ibyo biterwa n'iki kuba yenda n'izo nzego runaka zitagenda zigerwaho kugira ngo icyo kibazo cye gikemuke? Impamvu ntago nzizi, kuko dusiragiye Kanombe inshuro nyinshi tugenda tugaruka, baduha igihe cyo gusubirayo tukabura itike. Ubwo ibyo batubwiye bikabisubiye inyuma. Ubu ngubu tuvugana nari maze kukubwira ko tuzajya ejo kumva igisubizo. Ari n'igihe cyo tuzabahamagara batubwire bati ntikiraboneka, twe kurirwa tujyayo. Kandi ubwo noneho icyo gisubizo cy'ejo nabwo niyo bakimuha nta tike afite, niyo banakimuha ntago yajya kuko nta tike afite. Ayo bamuhaye yarashize. Ese urabona ijisho ryavuyemo, umunwa wamaze kugenda, izuru ryamaze kugenda, urumva no guhumeka biramugora bitewe n'uko imyanya y'ubuhumekero yose yamaze kwifunga. Urabona uko iminsi igenda yishira, urabona n'ijisho rimuri rasatirwa isaha n'isaha ejo naryo ryafatwa. Ubu ngubu wowe ku ruhande rwe ubu n'uburyo uri kubona kugenda bwerekera hehe bitewe n'uburyo ubona bugenda buzamuka, kuko namusize ubushize ko mubonye ubu ngubu? Uko ndimo kubibona rwose ndabona ubuzima bwe buri mu kugera ku ndunduro kubera yuko nta miti. Ubwo niba tucyogeje nta miti tubona dushyiraho, ni ukubaho gusa. Nanjye isaha n'isaha niyo ndyamye
nkumva adahumeka ngira ubwoba nkabyuka nkaza kureba mvuga ngo wenda yaba yashizemo umwuka, mbese nibwo bwamba mfite isaha n'isaha mba mvuga ngo niba bukeye ntabwo buri bwire. ese tuvuge n'urugero impamvu yenda bakubwiye yihariye ituma bavuga ati yenda babuze ubushobozi kuko tugire ngo ubuyobozi buriho abaturage, uyu si umuturage bakubwiye ko impamvu yihariye ishobora gutuma ikibazo kibe nyine badashobora kukigira icyabo bwite ngo bakubwire ati jya kuri runo rwego jya kuri runo rwego kugira ngo ujye bagusubize inyuma cyangwa bakubwire ngo genda gutya na gutya wabigenje uku nguku bimeze bitabwiye ko atari umuturage wabo cyangwa babwira ko mu nshingano zabo atarimo. Nyine twagiye ku karere nyine baratubwira bati iki cyo kibazo cyanyu mu murenge barakizi, duti umwana ati barakizi. Birangije bati se kuki batabakimuriye ikibazo, umwana ati nagiyeyo ubwa mbere bampa amafaranga y'itike, ati ngiye kuyabikuza bampa amafaranga 9,500. Icyo gihe imodoka ntizagendaga, umwana aragenda agezeyo i Kanombe nyine bamusubiza inyuma ngo azagaruke ubu n'ubu, ubwo nyine tikihita ibura. Ubwo rero akarere karongeye kamusubiza mu murenge, umurenge tuhageze abakozi baho mbese bakatura nk'ikimbwe haze nta kindi kintu batubwira gusa nibyo nta bindi. Isa n'isa urabona uko bigenda bikura birasatira ko ashobora kugira mu bihe bikomeye yana n'ubuzima bukaba bwabura bitewe n'uko uyu munsi uko bigaragara biri mu bihe bikomeye cyane. Mu by'ukuri urabona nibigenda gutya uzabaza nde urupfu rw'umwana wawe utarimo urafasha? Nibimara kugenda gutya umwana wanjye akava mu mwuka akava mu mubiri, nzarenganya akarere kuko nta kintu kigeze kamarira kandi ikibazo cy'umwana barakizi guhera ku mudugudu kuzamura kugeza hejuru, bose barakizi. Umwana wanjye naramuka avuye mu mubiri Imana izababaze amaraso ye. Meya mwabashije kuvugana n'akarere? Uyu niwe wagiye n'abarabonanye ntago mbizi, wamubaza. Musa kuvuga byarabishobora? Arabishobora. uretse kwihangana naho ubundi ubuzima bwo numva ari nta kigenda. Bakwiye ko impamvu batari kugufasha ari iyihe? Abayobozi batari kukwitaho ngo wenda wagezeho ikibazo ukumva ntibari kucyitaho ni ukubera iki? Narabibabwiye, ubwo barambwira ati genda uzajye kwa muganga nibakuvura uzazane fagitire tubone kwishyura amafaranga. Niko bambwiye. None se baravuga ngo ugende batabwiye ngo unyura ahangaha nta nabo bahari kuko batendera bakagufasha baguherekeze cyangwa baguhe niyo transport yenda dufite imodoka gutwara nk'ubuyobozi kuki bemera kukureka gutya ngo ugende umeze gutya byo gutya barabibona? Narabibabwiye ariko barambwira ati wowe genda ujye kwa muganga ubwo uzazana hano nuza fagitire ubwo twagufasha. Narababwira ati se gati icyo ngoza twagufasha 10,000. Narababwira ati se 10,000 ati na moto yari irwara abona yagezayo. Moto simaje kwicaraho gucunga? Ndayicaraho usibye ko natakambara kasike. Nubwo ndababwira ati noneho wenda murakeka ko wenda muvuga ngo amafaranga mushaka kumpa n'ayo kurya. Ndababwira ati ngaho muzafate mwebwe umumotari mumufatanishe arwara agezeyo anagarure amafaranga azabaca muzarebe ukuntu azabagana. Barambwira ati ibyo ntabwo bitureba, ati wowe genda ntabwo uri mutanayashaka nayo tubwire ubwo ngubwo nta kibazo, ibyo twakoze nibwira amafaranga 10,000 twaguha ahubwo ntuzanagaruke hano kutugaruka mu maso. Nuwe muyobozi wabikubwiraga ibyo ngo ntuzamugaruke mu maso? Uwo ni sosiyali wabibwiye. W'akarere cyangwa umurenge? Umurenge. Umurenge wa Gishari? Yego. Yitwa ndetse uwo musosiyali ngo abantu bamumenye? Izina ryo ntabwo ndizi ni sosiyali. Ni umukobwa ni umugabo? Ni umugabo. Yarabikubwiye ibyo cyane nuko umubeshye? Ntawe umubeshyira ngo bimarire iki. Ubwo ngubwo nabanje no kugenda nshaka nimero ze ngo mbe namuhamagara, nzaka umukuru w'umudugudu wacu arazimpa, ndamuhamagara yobeje ko ari nanjye ahita nagupa. Ubwo nibwo rero nagiye i Kanombe bwa kabiri nsubirayo jyenyine, itike yaranciranye mbura amafaranga yo kugaruka, umugiraneza aba amafaranga 5,000 niyo nabonye kugira ngo ngaruke naho rero nabuze amafaranga agarura. None se tuvuge uyu munsi
tureke wenda no kujya muri izo detaye zindi byabaye, turebe uyu munsi bihagaze gute kwa muganga. Ubundi kwa muganga kugira ngo bakwakire ubwo batangira kuvura bakwiye kubisa amafaranga angahe, byakorwa gute? Nibi by'akarere tubyihorere n'umurenge, ndumva bigenda barabwiye ko bitabareba nk'uko umuyobozi sosiyal w'umurenge wa Gishari yabivuze. So kwa muganga bakwiye kubisa bike kugira ngo bakwakire baso, kugira ngo uryame hano kuri uyu musambi, ndabona aho ngo hacitsemo n'icyobo n'ibiki byose birangana n'amasaza bari hano, basi no kujyana kwa muganga baguhereze iyo miti basha kugufasha, bakwiye kubisa bike kugira ngo bakwakire. nta kintu bigeze babwira, gusa bacishije mu cyuma barabwira ati taha ibyumweru bitatu n'ibishira uzagaruka. gusa ntabwo bajya bansubiza inyuma, wenda ngo baba akatuhari, ariko yo nta kintu kintu bajya babwira. gusa barambwiye ngo igisubizo nikiboneka ngo nibwo bazatangira kumpa imiti. ubwo rero ntegereje umunsi w'ejo ko cyaboneka nkareba ko bayimpa. None se kubura aho ngo baba bazi ahantu wese, basa abayobozi bajya baza kubareba, ko twumva ngo nizo nzego zibanze kureba abaturage, hari abayobozi bajya baza kureba yenda byibuze cyangwa se n'abajyanama b'ubuzima tuvuge ngo barebe ngo wabyutse gute, waramutse gute. Ese kuva aho ngaho ni ukurekera gutyo gusa, muri ubwo buryo bakaguhamagara ukabahamagara bakagukupa, muri ubwo buryo bimeze bite bamwe? abayobozi ngegera hano bagera hano bavuga ko mbanukira, ntabwo bahaza. Abayobozi kugira ngo bavuga ngo kubanukira, is it serious? Icyo kintu uvuze nicyo? ndababeshyira iki? ntabwo bahaza kuko ngo ndanuka. Mu biro bya Rudahatse ababivuze Imana ibabarire gusa. So uyu munsi rero turahangaha n'ubushize ko twari duhari, ariko kuba uryamye hano hasi aho namusize niho nkusanze, uburyo byumva gute? Basi bababwiye ati mumpe n'akamatera gaciritse nabyo biranga, tugaruke kuri ubwo ruhande. Babwiye kuryama hasi ibyo barabizi? ntabwo ibyo nayo babwira, ntabwo nigeze mbibabwira. kurara aha ngaha ubwo nyine ni uko Imana ariyo inabaye gusa. Ubu rero niki kintu wumva mu by'ukuri kuri wowe kiri ku mutima wawe, apart yabona uburwayi ufite, none nuko wiyumva bitewe n'ibyo bikomere ugenda uhura nabyo, byaba ugenda ugana bakagusubiza inyuma kubera no kugukomeretsa mu magambo bagenda bakubwira? So abo bagenda bagomeretsa nta kindi basanga basaba gusa kubaraga ibababare, kuko nabo ntabwo bazi ibyo bavuga, kuko nyine umubiri ntabwo bawuzi. nanjye nari umusore mwiza, gusa nanjye uko nabaye ubu bose barabibona. icyo nabwira abantu ni ukwitonda, umubiri ntabwo wawiratana, umubiri uraguhinduka. ntabwo bino byo wavukanye? ntabwo nabivukanye, sinaba nabyihamagariye, sinanjye nabyihamagariye, cyagiye kubona mbona biraje. iri jisho ryo riracyabasha kubona ari risigaye? rareba, usibye ko naryo numva ritangiye kurya, numva ndi no kwicara nkumva rirashaka guhubukamo, nkumva mu gihanga naho sinzi uko rimeze, nkumva ndashaka kuryama gusa. ubu ntabwo kwicara, ntabwo wabasha kubishobora none? ntabwo nakwicara n'iminota igeze muri 30, uhita wumva bimeze nabi rigiye kuva, urumva ngiye kugwa hasi. kurya se ubu kurya ubasha kurya? ibyo biga byoroshye, ariko ibikomeye byo ntabwo nabika kuko amenyo ararya. ihangane kabisa, ihangane. Ngira ngo hari abantu badukurikiye bumva hari icyo bakorera kuri uyu muvandimwe, bakamukorera mu gishati, nari umusore mwiza. Ngira ngo ahantu batandukanye bazi icyo bita uburwayi ahanini cyane. Niba ararwaye nk'agaheri gato cyangwa akabyimba gato kumva ko kakugejeje, shyira mu mwanya utekereze noneho nka kino kintu kiri ku jisho ryawe cyaramaze kurikuramo, n'indi kiba kiri kurisatira, kikaba kiri kugenda gifunga amazuru, ejo bundi urumva ko bizagenda bimera nabi. Ariko ngaya n'inzego bireba zitakomeje gukurikira ngo zimenye imibereho y'umugabo, akaba agenda aborera hano gahoro gahoro. Mu ruhande rwawe wenda sinshaka gutinda, ndabona ntabwo byoroshye. Urumva nk'umuntu udukurikiye kano kanya bwatera umusanzu wawe nashyira kuri wowe, urumva ikintu kihutirwa cyane, urumva no kugira ngo ugere kwa muganga. Ngira ngo ubahe nimero yawe ya telefone
kugira ngo ubishoboye abashe kukuvugisha, abashe kuguhamagara, ariko bagukomeze cyane, ariko bakwereke n'inzira wanyuramo mu buryo bwihuse kugira ngo ugere kwa muganga, kuko uyu munsi si ubushobozi bwanjye, si ubwawe wenyine, ahubwo nidushyiramo nibwo havamo ikintu gikomeye. So tubwire muvandimwe. abantu bo badukurikiye icyo nababwira, bahe bashimiye ku bwitange, umutima mwiza bazagaragaza, gusa njye ntabwo nabura icyo nabitora. Imana yonyine niyo yazabamembera, naho njye ntacyo nishoboreye. Nimero ya telefone. Baragira telefoni ni 0788 069 11 Yanditse amazina yanditseho ni ayahe? Habimana Emmanuel. Hari ubu ngubu ufite imyaka ingana? Ejo ni mu kwa gatanu kuri eshanu nzaba nujuje 23. Ukomere kandi wihangane, twizeye ko byose biraza kugenda neza. Mama, urumva umwana tubwiye byinshi cyane kandi mu mbaraga nkera, bati mfite impungenge y'uko ejo cyangwa ejo bundi n'irindi jisho rishobora kwita rivamo uko ritangiye kumurya. Ku ruhande rwawe sinshaka gufata umwanya munini, ngira ngo dubwire nk'ijambo dusoza, bimeze bite, n'iki kintu watubwira bitewe n'uko ubuno ubuzima tugusanzemo ahangaha mu buryo bugoranye? mu buzima munsanzemo ndi mu buzima bukomeye. Umwana wanjye yabaye nabi, inzu igiye kungwira hejuru, nawe ameze nabi. Icyo nabwira igihugu, nasaba Perezida wa Repubulika kuba ari we wanshakira ubushobozi, kuko n'inzu igiye kungwira ingwire hejuru, n'uwo mwana yararwaye. Icyo nasaba Perezida wa Repubulika rero nuko yantera inkunga, nkareba ko nanjye nagira ukomera. Kubera ko ndabona by'umwihariko yenda nkuko uri kwibona iyi nzu hari ahantu aryamabura nta nzoka zivamo. Nanjye mba mfite ubwoba, none se ko inzu ari ntoya, n'ubwo igiye kugura bwose ni ntoya, n'ahandi namuryamisha. Uramubona nta bikoko bivamo? Oya, ntabyo ndabona, ariko wenda buriya birimo. Ntabwo byoroshye rero uyu munsi. Ngire ngo uyu mwana yari umwana wigaga, ngire ngo bitubwiye. Yarigaga, yarangije primaire umwaka wa 6, arangije atsindira ese, ubwo mbura amafaranga, nuko nkuko agana iyo kujya gushaka akazi mu baturage. Ubwo niyo ndwara niho yamufatiye, yaje akora ku mugabo w'Irwamagana witwa Gafaranga n'ubuyoka agira Imana. Hari igihe n'ayo mafaranga yababwiye umuntu itike yamushiriyeho, ni we yamwoherereje Rwamagana, yari bosi we, umugabo witwa Gafaranga w'Irwamagana. Aragenda, niho umwana yafatiwe, aramubwira ati rero ngo genda wivuze, nukira uzagaruke ku kazi. Ariko isaha n'isaha bakurikirana ubuzima bwe, bakamweza nk'igihumbi batugura agasukari, bakamweza nka 2 batugura agasabune. Nuko niho yafatiwe muri ubwo buzima, nabuze amafaranga yo kumujyana ku ishuri. Ngire ngo abantu bose badukurikirana bari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda, ngire ngo nkuko bisanzwe kandi bizanahora, ngire ngo abanyarwanda cyangwa se n'abanyamahanga b'inshuti z'u Rwanda mu Kinyarwanda, cyane cyane abarundi n'abakongomani badukurikira n'abandi batandukanye, ngire ngo namwe abanyarwanda muri rusange, ngire ngo dushyire hamwe, kuko cyumvikana cyo nuko ubuyobozi bagiye bagana butagiye bakira neza, aho bahisemo vuba ati reka duhamagare Perezida wa Repubulika, yenda we niwe wumva abanyarwanda bose, nawe yabasha kutwumva ijwi ryabo, twizere ko riraza kugera rikamugeraho kandi akagira ikibasha gukorwa. Rero tubashimire cyane abantu badukurikiye, ngire ngo twavuga byinshi, ariko ibi byo birababaje kandi biteye agahinda, ntabwo twabona amagambo tubivugamo. Ni ibiganiro bizakurikiraho, tuzakomeza gukurikira tumenye uko bimeze, tuzakomeza kubabwira amakuru yiwe, namwe hurisha kudusangiza amakuru cyangwa se ukatubwira uko bimeze hirya, kugira ngo tubashe kugenda tubasura, dukomeze kugenda tuba ijisho rya rubanda mu buryo nk'ubu ngubu. Rero iyi ni Impanuro TV, ndi ya Repasi kwizana mu abanye mu kino kiganiro, muzakomeza no kubana, rero mukomeze kugubwa neza. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.